Ariko inde yanegujye nibitarabo eh ngungu yango ni mara kuzanya ibikoyi bakusanya ukaje nibitarabo eh urumva ntago rero byoroshye muri rusange kuko yakaraze yakaraze turebe imbuga nkoranyambaga zo zaganiriye iki ubwo naba ari kuri YouTube channel ya BNB FM umwezi baza kugira amahirwe rero ngo nawe nufite internet nziza cyane ya Airtel ufite telefone nziza cyane waho nayo gana rero kuri YouTube channel yacu kugira ngo urebe icyo imboga nkoranyambaga witwa Desire nta winika baya moderi kuntu yagize ati ngo byageze ku gitego cya gatatu ko ni Desire eh biba ngombwa ko abafana ba PFC umuntu abafungura amaso ku ngufu ngo kugira ngo barebe ko ibitego bya piramide byisukiranye ngo nuko byari bimeze aho rero yibaze kuba bitatu aba nk'ibyo bintu bamara umwanya ngo niki babitekereza ubu ati bitatu byinjiye yezu komunishije yaragiye kuri kurama ubu none bago babishaka nago babishakaga ntago bashakaga kurireba ya mukanuza yange uri ndera ni Regis ni bwana Regis mushuti wanje Yesu ka Yesu mura niyo ngo barebeje kuri barimubwira ati byitatu byageze mu kari Yesu ni wakaso wakaso yari yatangaje igice cya kabiri menya atakirebye twari kuba igikondo niwamubonye Desire ariko nyuma ya match twaraganiriye numva yiyakiriye wakasase ndumva ukuntu yavugaga umva ukuntu yavugaga ejo Eric Mubaraka ubwa lahire ukurikiyeho mwenye Olivier fuwe kaze hoye rekanze nkumvisha ukuntu Mubaraka wakaso yari yatangaje Mubaraka wakaso ati ngiyewe ndagaritswe ejo ngiye arambwiye ati ndagaritswe ndemeye eh ndatsinzwe nzamuye amaboko tsinzwe ntacyo nakora deuxième étage ubona yuko atagira ntago yarafite imbaraga zige wari Desire eh Desire eh ni Desire na wini ganga bafana ba PFC urumva fana ba IPR ntago rero byari byoroshye muri rusange baraka kaso ko mbuze kaka video ke ejo yatangaje la nyamukaragira mu kibuga rero subwa mbere inyagiriwe mu majyaruguru ya Afrika kuko mu mwaka wa 2002 hakubita ibitego birindwi ku busa n'ikipe ya Esperance Sportive de Tunis yakubita ibitego birindwi urumva muri Tunisia subwa mbere rero APRFC icyakozwe mu ngubo nuko yagize gute ya yabonye ibitego yabonye igitego kimwe ariko yasubiyemo hari rero mu mwaka wa 2002 tariki 17 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2002 cyo giye yakubiswa ibitego birindwi muri rusange iza kugira rero ngo intare rero yagarikiwe hafi ya piramide takira anare nayo Idare yari mise ntare ko zigize yari iryami yari iryami hafi ya piramide hafi ya piramide ni ntare yagarikiwe sha bayitezigwa mu muteko iragaramye nimbuga nkoranyambaga n'amafoto biba byaranze imbuga nkoranyambaga Mubaraka wakaso wamubonye iyi ni jezi yani ni jezi ya Murera Ni jezi ya Matich. Eh, umba Mubaraka wakaso rero ejo yari yatangaje. Avuga iki? Avuga umva. Iva tugende. Kigali ibintu bya Confederation ni ibintu bisanzwe. Ibyo twakinnye EPR arabikinira demi finali. Icyo twarabirambiye niyo mpamvu imikino y'abana twayerekeye abana bagenzi bayo. Tukajya mu mikino y'abagabo. Yego. APR irajya mu itsinda. Ubu tuvugana n'abandi ore muri kigazi uko giteye. Yego. Izino iki ni gice cy'amata kugira amatsinda. Asiga akantu gato kugira ngo twite twiraga mu matsinda. Ko kugira ngo bakine gusa. Bakine gusa. Ni minota 90. Iki kize. Aramwumva se. Inoramura ngo yiyerekanye intoki. Intoki zenye. Yari yerekanye intoki enye. Ati izi intoki enye zamaze kugera mu matsinda. Arabura mu kintu gikumwe.
ni minota 90 cyo kigata kinyerera kijya mu matsinda ati Kigali ibyo ni biki Kigali ibintu bya confederation ni ibintu bisanzwe oya twakinye EPR arabikiringira demi finale oya cyo twarabira byo n'impamvu imikino y'abana twayakiye abana bagezwe oya mikino y'abagabo ati APR irajya mu itsinda ubu tuvuga ni wowe uri Kigali ubwo giteye izino iki ni gice cy'amazi kujya matsinda asigakana gato kujya twita twiraga mu matsinda ko kugira ngo bakine gusa ko barakagaza ndavukura ratagaza ivyege rero hangaha urayibona nukireta zimase nukugugu yanze kuzima mu kirere yagumye mu kirere iminota 90 itegereje ko match irangira ati mugire vuba dutahe mugire vuba dutahe ye baba we umengo ni filiko ni barene walaye Imboga mara nyambaga. Peri rero ngiritahiye ni mamba yayo naka video kabisa ubona turi ku mboga nkora nyambaga. Nibyo ngivyo rero ni byinshi imboga nkora nyambaga zibazagiye zandika byinshi. Hari byo twa tutanemerewe kuba twakina kubera authenticity yabyo ariko amafoto ku mboga nkora nyambaga agenda garagaza mu byukuri uko imboga nkora nyambaga zakiriye nuko nguko ngo rero ngo bitahiye. Nuko nguko baritahiye Thierry Froje ni ubari imbere nuko nguko bigendeye ari kapiteni Mbarenga ubari imbere Mbarenga arakurikiye uruma Petralie ikartable wani paveri nzinga ale wani nzira ya kartable kumengwa nizemu ni materne ba ni kurishi nuko nguko bagiye kuza rero ariko no nk'ivyo bintu abantu babitekereza gute aho ndebe ivyo abantu bafata umwanya agatekereza utuntu mutwo imbuga nkoranyambaga abantu niko bigenda uriya se nari yatangaje yari yagiye inyuma yari yagiye inyuma yashyigikiye urumva genzi wacu karani Machadi ariko birangira rero ekipe ya APR FC byanze ubwo ngubwo atiriya ndege yafashwe n'ibiki komo nidahumbye nimboga nkoranyambaga muri rusange reka tuziveho turebe sinzi niba ari ibindi gisigaranye kati kugira ngo twite tubivaho muri rusange n'ibitego bitandatu mwabagabo mwe APR FC yaraye inyakiriwe mu gihugu cya Misiri. APR FC bitandatu kuri mwebwe. Namwe mwatunguwe nk'abafana b'ikipe ya APR cyangwa bitandatu